nitwa Karine Jean François. Aba naravukiye mu karere ka Nyaruguru. Mfite imyaka 36. Nari kubera icyaha twaguyemo twafatiwemo cyo gukora ibijyanye n'amaperimi. Ndasobanura ku ruhare rwanjye rero nkaba naraguye muri iki cyaha mpamagawe n'umugabo witwa Hamuduni Murenzi Hamuduni hari mu bihe bya corona arambwira ati hari ikintu nshaka ko udufasha ndamubaza stese ni ibiki arambwira ati ngwino tuvugane wowe nzi ko harimo habonekamo urabona ko ibihe bikomeye habonekamo agafuka k'umuceri ndamubwira nti sawa duhure turahura arambwira ati nagira ngo mfashe mu kintu kijyanye no kuba nabona fotokopi ya perimi ndamubwira nti rero njyewe sinzikora nticyakoze reka nze mbaze nimba hari umuntu washobora kuba yabidufashamo niho nagusobanurira nkakubwira ubwo nyuma y'ibyo rero nibwo nagiye mbaza umugabo witwa Adam kubera ko yari yarigeze kunkorera ibintu by'amafoto bya graduation yari afite papetera akoreramo ubwo njyayo ndamubaza nti bite Adam uti sawa ko nabonye unkorera amafoto neza washwara umuntu warumbwiye ngo yampa ikiraka cyo kuba namukorera ka fotokopi ka perime wabishobora Adamu arambwira ngo yabishobora agira iyo papeteri arangije nanjye mpamagara Murenzi Hamuduni ndamubwira nti wa muntu noneho wadukorera fotokopi yabonetse arambaza ati se tumubaze yajya duca ngahe ndagenda Adamu nawe turavugana arambwira ati jyewe uzajya umpa 5,000 nanjye ndagenda mbwira Hamuduni nti yambwiye ngo ni 10,000 ubwo nibwo yemeye aravuga ati noneho ahita azana ubwo yayemeye ati nta kibazo tubwo akazi katugiye kugakora aragenda azana utunuza tubiri fotokopi ebyiri za perimi n'izirangamuntu nzishyira Adamu ubwo nzishyiriye Adamu akoramo fotokopi za perime ashyiraho imyirondoro nyine ihura n'ibyo bintu by'irangamuntu by'uwo muntu Hamuduni yari yampaye kugira ngo azereke izo perime ngo abereke ko zakozwe Adamu arazikora neza arangije azinshyira muri envelope izo fotokopi nzishyira Adamu na nzishyira Hamuduni Hamuduni aratambwira ati sawa ni ibi nashakaga abo uvuga barimo hariya yego barahari uwitwa Hamuduni nuri yubanza Adamu n'uyu hagati uriya mudamu yitwa Farumene uruhare rwanjye rero nemera ni urwo ngurwo rwo kuko nakoze icyaha cyo kugira ngo njyewe nakire fotokopi njye kuzikoresha kwa Adamu noneho nzizanire Hamuduni wabonaga ko ari ikosa se ntabwo wari uzi urwego rutanga perime muri make nari mbizi ariko Hamuduni yanshyizeho uburyarya bukomeye kubera ko yambwiraga ko ari abantu ashaka guha akazi kugira noneho yavugaga ko afite ibintu by'amasoko by'amakapani agurisha inka agira ate ibintu nk'ibyo noneho abo bantu akaba agira ngo bazajye bamufasha mu gutwara ibintu by'iyo mitungo yiwe yanzaniye twishi yanzaniye udufotokopi twishi nk'uko bihari no muri bikira byuma biri mutwa yagiye anzanira nyine yakoze mutwa namwaye sinibuka umubare ngewe ngereranyije wenda sinibuka neza umubare ariko turi nko muri 30-40 gutyo wakira angahe kuri kane 10,000 ariko nayo ntago yaje kuyampa nyine kugira ngo yampaye ya mbere ahubwo yarambwiraga ngo azayamera rimwe ngo angirire umumaro twahereye muri covid igihe bari batangiye kurekura borohejemo gatoya ubwo mbese buri perimi imwe yabaga ihagaze 10,000 ako gafotokopi ni 10,000 ubundi Hamuduni niwe wari ufite abakiriya abo bantu biwe yagombaga kuzana noneho niwe wagendaga akabahembesha akabereka ko ibintu bye byarangije gukorwa muri izo fotokopi ati ibintu byararangiye noneho muzane ya mafaranga akaba ari uyajyana ahubwo twebwe yaratugeneraga akaguha nka 5-10 ugenda umwe mutazafatwa
gufatwa byo byari ngombwa kubera ko ibyo twakoraga bitari byemewe ari ibintu bitemewe n'amategeko ushaka perimi aca mu buyobozi bwa polisi akiyandikisha dore ko nanjye nyifite nizo nzira naciyemo nize hano muri eto ikore kuri stade ndakora ndayibona ubwo rero icyo cyaha rwose nkaba narakiguyemo mbasaba imbabazi ko muri aha mwese n'abanyarwanda muri rusange urwo ruhare muri rusange wari usanzwe ukora iki muri rusange natwaraga imodoka ibya covid bishe nkajya njya no gucuruza inkweto natwaraga taxi voiture bakomeje kugaragara mu byaha byinshi birimo na biriya bisanzwe bikorwa n'inzego za polisi uyu munsi noneho ubutumwa twaha abanyarwanda icya mbere ni uko hari abantu bashaka amaramuko cyangwa se bashaka ubuzima banyuze mu nzira zitari zo zitemewe bakoresheje uburiganya biyitirira inzego badakorera cyangwa se batafitiye ububasha bwo kwiyitirira ariko noneho banahimba inyandiko zizwi neza ko zitangwa n'inzego zisanzwe zizi abantu rero barakekwaho ibyo byaha uko ari bitatu mwabyumvise kugenda bakabeshya abantu bakabwira ko bakora perime ibyo bizwi neza ko polisi y'u Rwanda ari itanga perime n'urwego rwonyine rwemewe icya kabiri ni uko bihitira abapolisi bakiyitirira abafande abandi nk'uko mubyumvishije icya gatatu rero ni uko ni ugukura ziriya nyandiko ziriya perime zitemewe bakaziha abantu mu rwego rw'amategeko bahanwa bate abantu bahanwa bahanishwa igifungo baramutse bahamwa n'icyo cyaha hagati y'imyaka itanu kugera kuri irindwi ndetse n'amahazaba ava kuri miliyoni eshanu kugera nazo ngira ngo kuri miliyoni zirindwi ntabwo ibi byaha twari tubimenyereyemo abantu b'igitsina gore uriya mudamu arabazwa iki kugeza ubu uriya mudamu arabazwa kwiyita afande we yajyaga telefona abantu ati genda afande w'umusiyayipi avuga yuko nyine ari umupolisi hari ubutumwa bajyaga bacura bakabucura noneho bakabwohereza abakiriya babo babaga bashakishije noneho bamara kubiboherereza kugira ngo noneho ndetse bakavuga yuko bari ku cyicaro cya polisi ubwo butumwa ko bwazaga buvuga urumva babeshya mu by'ukuri rero turumva ko atari byo umwaka ushize cyangwa se mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo twigeze kwerekana abantu nk'abo ngabo biragaragara rero yuko abantu bacura amayeri ari menshi ubutumwa twabaha baba ari aba ngaba baraba bakoresha izo perime zitemewe ni uko bahanwa kimwe bakwiye kubyirinda rero ntabwo bakwiye kutira inzego bakwiye kureka uburiganya bakwiye no kureka gucura inyandiko nka ziriya ntabwo byemewe twagira ngo rero tubwire abantu bose yuko uburyo ibizami by'impushya zo gutwara ibinyabiziga bikorwa birazwi hari perime porovizwari ugenda ugakora ibibazo ugatsinda cyangwa ugatsindwa ukongera ugasubiramo hari na puratike ukorera definitive cyangwa se iya burundu uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga rwa burundu uburyo bwose rero burazwi nta mpamvu zo kujya ku muntu ikabuga ngo agiye kugukorera perimi ngo aragushakira perimi uzaho polisi ikorera haba hano mu mujyi wa kigali haba no mu ntara ubwo buryo burazwi icyo twavuga cyiyongereyeho ni uko umuntu uzabona udafite ibiro bizwi ujya gushaka abakiriya twebwe tuvuga kuza gukora impushya zo gutwara ibinyabiziga dutanga itangazo tukandikira abantu tukabicisha kuri radiyo tukabicisha kuri televiziyo no ku mbuga nkoranyambaga umuntu rero uzaza gushaka umenye ko akubeshya ariko ikindi gikomeye cyane ni ukwitera polisi rero amakuru tuba twarayabonye ari uko batubwira bati nyamuneka hari abapolisi baciye ibintu barimo kugurisha perimi urumva ni ugusiga ibara polisi y'u Rwanda ni ugusiga ibara abapolisi ntabwo ari byo numva rero ko ari ikintu gikomeye cyane mu by'ukuri twarushaho kugira ngo itangazamakuru ridufashe rimenyekanishe ariko n'abaturage bari kubujije nta kuntu wajya akabuga gushakayo perime uzi uko perime zitangwa umuntu akubeshya muri iriya mudasobwa yabo byagaragaye ko bari bamaze gutanga ibyo twari tumaze kubona perime 42 ndetse n'ibindi byangombwa barimo kugenda bacura birumvikana rero niba bamusaba 300,000 murumva amafaranga bamaze kurya abaturage ariko noneho ibyo ntibihagije gusa kuba baryaho amafaranga iyo perime nta kizamumarira kandi nabo tuzabashaka bahanwe nk'uko bafite bakoresha izo nyandiko mpimbano kuko ntabwo zemewe murumva rero byose ntacyo bibamariye afande nkurikije uko mubisobanura ntabwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri ibi byaha bibaye ariko se mukurikije nanone uko musobanura
ni ikibazo kimbiyo mu sesenguye mwe nko polisi ko bikomeje gute icyo tonomo nuko nyine hari abantu babanyabyaha ntabwo ari byabibaye hano mu Rwanda ho nyine ngirango no kwisoza abantu babanyabyaha guhana abantu ntibuza abandi gukora ibyaha ndetse naho tujye tuzi uko hari ibihano by'urupfu harabumva bishe abandi bugacye bagakora ibyaha byumvikana rero ko njango ikiramo umuntu niko giteye ariko twe bwishingano zacu icyambere no gutahura abanyabyaha icyakabiri nuko burizamo iyo twabonye amakuru icyagatatu nuko bafata tukabashyikira inzego zibishinzwe kugira ngo babikurikiranwe ibyo rero tuzakomeza kubikora mu gihe batari babyumva abumvise ko banakozemo imbushya z'inzira cyangwa impapuro z'inzira zizwi pasiporo yego hari urwandiko twabonye rwa warese pasi niba narwita rese pasi bakoze bagerageza gukora nabo kugira ngo bareho nyine abo bakiriya babo bagenda bashaka hirya no hino ariko ibyo rero nanone muzi urwego rubitanga urwego rw'abinjira n'abasohoka urahari mu Rwanda kandi rutanga serivisi nk'uko abantu bayisabwiye bukabahabwa nta mpamvu yo kugikabuga gushakira iyo serivisi bizi uburyo bishobora kuba bikorwa kuko abanyarwanda bose barabisobanukiwe ikintu gikomeye rero kindi n'abo bantu bashuka abantu ntibareke gushuka ahubwo itangazamakuru ridufashe nyamuneka ribwira abanyarwanda bareke gushuka n'umuntu ubonetse uwo ari we wese kandi inzego zihari zizwi zitanga telefoni kugira ngo zibarizweho babarizeho izo serivisi cyangwa se zitanga n'ibiganiro nk'ubu kandi na buri gihe hari ubwo dufata abantu tukaberekana tukerekana ko ari ikibazo ese aba ni abazikoze abazikorewe bo turabashakisha nibyo bazahanwa nk'aba ngaba nabivuze navuze ibihano bashobora guhanwa kubera yuko barakoresha inyandiko nyine mpimbano zitaritse byumvikana rero ni ubufatanya cyaha nabo rero bararye bari menge kandi bazi yuko bamenye yuko amakuru twabonye azadufashisha kugira ngo nabo tubashakishe bazaruha bashyikirizwa ubutabera nanone mu isesengura mukora se musanga icyaha nk'iki ngiki kiri Kigali cyangwa no mu ntara abantu nk'aba ngaba bakabonekayo aba bantu bagenda ahubwo bazenguruka igihugu bashaka abantu bigaragara yuko hari umuntu umwe wiyemeza ati ngiye ngiye gukora iki ntabwo bavuga yuko bafite ibiro hirya no hino mu gihugu ya ntabwo byashoboka ariko ariyemeza akaba ati ngiye ndi muri Kigali ubwo akamwita umunyamugi akabazi ko asobanukiwe ndetse akita umupolisi akavuga ko akora n'abapolisi bakabyemera kuko uvuze gukora n'abapolisi mu mujyi wa Kigali kubyemeza abandi bantu bari mu turere hirya no hino byo birakwemerera birakorohera cyane byumvikana rero yuko agatsiko nk'akiyo tukaguyeho n'undi wari wese wari ufitanye isano nako byanze bikunze barafata bagashyikiriza inzego zibishinzwe ni perimi zatatse ziswe ngo perimi z'imyogo bumvikanisha imyaka myinshi byo zina rivuga polisi kuri cyo kugira ngo ngare n'icyo kibazo gikire burundu ibyo ukora kugira ngo uhangane n'iki kibazo ni ibingibi ni ukubafata ni ukuberekana ni ukuburira abaturage ni ukubabwira ko n'aba ngaba babikoraga bazabiryozwa nta n'ikindi kintu gishobora kugiretse yuko turenzaho tukanigisha buri gihe yuko ibi bidakwiye bivuze ko hari umubare mwinshi umaze gufatwa w'aba ngaba kuko bivuze igihe kirekire n'ubundi ubu dufasha aba ngaba ariko hari n'abandi bafashe igihe gishize nta mibare yose twazanye hano ntabwo ndafande njye bampamagaye bambwira ko yampamagaye uwo bita hamuduni kuko namumenye tubana mu kazi muri Alliance noneho aza kumbwira ati ndagushaka tuza guhurira ahantu arambwira ati ndagira ngo dukore ikibina ari kumwe n'umudamu we noneho twahuriye i Remera hari ahantu twahuriye ntabwo mpazi ntabwo mpibuka neza noneho aravuga ati turagira ngo dupange ikibina ndababaza ngo ikibina kimeze gite ngo nukujya duhereza amafaranga wa buri muntu niho namenyaniye na Hamuduni ntabwo nari imuzi noneho ubwo ikibina numva ntabwo njyewe nakibasha ko nabonaga turi abantu bane ndabazi mwese abantu bane bakora ikibina uri hano kubera ko byagenze bite barimo baravuga ko ari wowe wari afande ibyo bintu byaje biterera kugeraho bakwita kujyaho bahamagara akavuga ngo afande yesa nari nicaye mu rugo Hamuduni arampamagara ati bite Filomen ni sawa ati nagira ngo nze kukubwira akantu wamfasha nigo ati ese uri mu rugo ni woya ati ngwino duhurira ahantu naragiye pe duhurira kuri azamu twicara mu modoka ye arambwira ati rero ndagira ngo uze kumfasha akantu gatoya cyane ati ndi buze kukugurira fanta noneho yahise ampereza ibihumbi bibiri ati bugiye mu rugo nigira mu rugo nsubira gufura mu minota nka makumyabiri numva arampamagaye ati rero Filomene ati iya gahunda irageze ati
icyo giye kumfasha ndaje nkubwire yanyereze SMS ivuga ngo ninguhamagara guhita uvuga ngo munyure ku marembo y'inyuma ntago nane nzi byari byo noneho arampamagara ndamuhamagara nti ku marembo y'inyuma hehe ngo weho ngo ntuzi ngo ntumbaze ibindi bicyo nkubwiye ngo uvuge gusa ngo anyure ku marembo y'inyuma ubwo mu minota nka 20 ngiye kumva numva arampamagaye ngo mwiri wa afande yego ngo wa muntu ngo gahunda yayirangije noneho ndangije ndavuga ngo munyure ku marembo y'inyuma naho byarangiriye ajize nk'iminota 10 nyohereza 10,000 nibyo ni uwo munsi nyuma naramuhamagaye akajya nyihorera namwe murakoze kandi mumbabarire igendere mama